Imana yadutumyemo umukozi wayo Kanoni François kwita umuyobozi wa paruwasi ya Rubona Diyoseze ya Kigali. Kanoni, reka abasabe ijuru muturamutse tubasuhuze natwe. Teraniro turi kumwe na pastori Anonsiyata Kabega bafatanyije umurimo muri paruwasi ya Kinyinya, nawe turamutse. Hari n'abandi bapastori bari mu iteraniro, reka nabo basabe bajyejuru baturamutse. Abapastori bandi bari mu iteraniro imbere mujyejuru turamutse. Kanoni na madamu Kanoni turagusuhuje na madamu. Iteraniro nabonyemo abakuru b'abakirisitu bagera kuri babiri, umwe Nyirangarasunze umukuru w'abakirisitu Bahungu Samweli, ngo naza kuza nawe turamusaba aze kudusuhuza, ariko ndabona n'umanurwa bakuru nanone twatumwe n'umukuru w'abakristo wa paruwasi yacu ya Kinyinya na madamu we, n'umukuru w'abakristo wacu wa Kinyinya wungirije na madamu we. Murakoze cyane mwese. Ubwo mwishimire umukuru n'uwundi wungirije n'uwundi wakurikiye. Turakira abandi baturutse impande n'impande, ariko reka duhere ku badusuye basengeye hano, basengera mu yandi matorero atari Anglikani, ariko ku matorero ya gikirisitu baje guterana natwe kugeza ubu, yaba muri Katolike, yaba muri AEPR, emereri n'ahandi kugeza ubu tubishimiye. Bateraniye hano baturutse hano mu yandi matorero kugeza ubu tubishimiye. Bana bahumugisha kandi turaza kuza kubera ko tuyishimiye. Reka twakire nanone abandi bakristo baturutse muri Anglikani. Umwihariko reka tubanze twakire korali yaturutse Nyabikenke n'abantu baturutse Nyabikenke mwese. Ubwiriza Sipiriyane turabagiye Filadelfi. Twakire abandi bakristo nanone baturutse haba Mbugo, haba Nduba, haba Numbogo, hirya no hino ujye kuzamu tuzakiriye twakire. Twakire nyakubahwa Rino Frederique na madamu we nyakubahwa. Hari abantu benshi nta kiringo basigaye muri paruwasi ya Kinyinya, ariko munyibere mbanze nta kiringo kuko namuteye ingori kandi ntabwo yacika. Marita ndashaka kukwakira. Marita muntu waguruke tugusuhuze turamukuramutse.
guhimbaza Imana ngo izindi gahunda nirangiza guhimbaza indirimbo yawe imwe turasoma ibyanditswe byera turaba twegereza kuza kumva ijambo ry'Imana.